n'umusore twasanze imbere y'ibitaro bikuru bya Kigali cyashika afite umuba w'impapuro. Yitwa Horushakiye Protogene, atuye mu karere ka Ngororero mu murenge wa Nyange. Tuwamusanze yatubwiye ko ngo yigeze gufungwa yaguze ibyibano, hanyuma ngo aza gukubitwa bikomeye n'uwayoboraga gereza ya Rubavu yari afungiye, ariko ngo yaje gufungurwa ku mbabazi za nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ni ibintu wicara akagutekerereza, ubundi akakubwira akarengane yagize. Banyita Horushakiye Protogene, nkabona nimfungiye muri gereza ya Rubavu. Ndi kubona nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ejobundi itariki 20 nibuka. Nari nafungiwe cya cy'ubujura. Ni ibintu nari naguze binyanye n'amategeko. Byibwe. Byari byibwe mu rusumo, amamashini n'ibindi bikoresho. Ubwo umukuru w'igihugu ejo ndarandekurama imbabazi. Andekuye ariko narakubiswe n'umuyobozi wa gereza uwo bita Kayumbi Noseni. Maze kunkubita bambwira ko njyewe ngomba kujya kwivuza batagomba kunyishyurira. Biba ngombwa ko njya kwa Perezida wa Repubulika nandikira umukuru w'igihugu nsaba ko bandenganura. Umukuru w'igihugu muri Perezidansi baransubiza bambwira ko ngomba kugenda akarere kakanyubakira inzu, kakama n'amafaranga yo kurya, bakananyishyurira umukozi ugomba kujya njyana ahantu ngiye kwivuza, bakamfasha mbese bakabankize n'ahantu bancumbikiye n'ahantu ngomba kuba ndi mu gihe batari banyubakira iyo nzu. Muri ibyo byose aho kugira ngo babikore, meya w'akarere ka Ngororero yaranyohereje, amaze kunyohereza arambwira ngo njyewe ngo ningende njye ku bitaro Faisal, ngo nimara kugera Faisal ngo baramvura. Ngeze Faisal bampa amafaranga 10,000 byo kujya Faisal. Ngeze Faisal barambwira ngo ntabwo tukuvura udafite transfer yashika, genda ujye shashika no ku bitaro bya Moro baguhe transfer uyizana aha ngaha tukubage. Ngeze Faisal ngeze ku muhororo barayinyima, bayinyimye biba ngombwa ko nitabaza umukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu banyandikira ko banyi bemeza ko bagomba kumfasha, bakama ibyo byangombwa nkabasha kugenda nkavugwa kubera ko nakubiswe n'umukozi wa leta. Ariko muri ibyo byose banyemereye, yaba inzu, yaba ibyo kurya, yaba n'ubuvuzi, nta na kimwe nigeze nkorerwa. Ni ukuvuga ngo mvayeho gutya gusa. Igitangaje kuri ibi cyangwa afata nk'agahoma munwa ni urugendo yakoze kuva Ngororero agere Kigali, we kubera ubumuga yatewe n'izo nkoni yakubiswe atabasha guhagara cyangwa se kwicara agendera mu kagare, byabaye nk'inzira y'umusaraba kuko yakoresheje iminsi irenga 3. Navuye Ngororero n'amaguru n'igare ryanjye, nagiye iminsi 3. Ngiye nasunika abantu bajya neza bansunikira, ndaza mpaka ngeze hano muri CHK ninjiyemo, nahageze kuwa kane nimugoroba. Ubwo biba ngombwa ko rero njyewe bamfata barambwira ngo nindyame hanze ngo mpaka kuwa mbere bigeze. Nimara kugera ku wa mbere nzasaba ubufasha bwo gusubira iwacu bansubize mu ntara. Umubonye yicaye mu kagare wagira ngo hari ubuzima buzima afite, ariko ntabasha no kwikura muri aka kagare. Umugongo waracitse, ubu sinshobora guhina amaguru. Ciciyemo hano, urukenyerero rwaracitse hano, n'amaguru ubu sinshobora guhina. Ubwo ni gutya. Ubu sinshobora kugahina. Mu gatuza igufa ryaraturitse. Iri ngiri ryo mu gatuza ryaracicemo kabiri hano. Ngire. Niho bagomba kukubaga. Bagomba kubaga ngo umugongo ngo niho hantu hababaye cyane. Kuko ngo igufa ryo mu gatuza barisubije inyuma. Ariko mfite n'ibyangombwa bigaragaza ko barishubije inyuma n'imikandara byose banyandikaga. Ni umuyobozi wa gereza. Yankubitaga bate y'imbunda, ikibuno cy'imbunda. Maze imyaka itatu meze gutya, ariko nari mfunze. Ubwo nabashije kuzamura ikibazo cyanjye ari uko maze kurekurwa n'umukuru w'igihugu. Kubera ko yari yariyambaje umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame, yageze muhanga ngo aza kwivuriza i Kigali, kuko ngo aza guhamagarwa na telefone yo mu biro by'umukuru w'igihugu bamusaba ko yakoroherezwa kugera kwa muganga. Ariko nabyo ntibyakozwe kuko yasubijwe muri Ngororero, ubundi ahatwa igiti n'umuyobozi w'umurenge karahava. Kuvuga ngo nari ngeze muhanga hariya mu mero mu biro bya Perezidansi barahamagara ngo ndi hehe, ndababwira ati ngeze mu karere ka Muhanga, akarere kanze kumfasha, none nje n'amaguru nje hakujya shahashika. Bahita bambwira ngo ninjye mu biro bikuru by'akarere ka Muhanga
Meya mfashe hari imodoka z'abanyabuzima mu buzima bamfashe bangeze shehashka kugira ngo mbashe kubona na muganga nandikiwe transfer. Ngeze Muhanga meya wa mu karere ka Muhanga ahita ahamagara meya wa karere ka Ngororero amubwira ko ari umuturage we woherejwe muri shehashka wahamagara ibiro bya Providence isaha ya saa cyenda n'igice ko agomba kujya mu bitaro bya shehashka. Meya ahita atanga itegeko aravuga ngo nakugira ngo mujyane kuko ubwo ngubwo agiye guhita ajya kuturega kwa perezida ati mu mugarura ahangaha ari mu mara ku mugarura ahangaha mujyane ku murenge twebwe ikibazo cye turagikemura cyo kwivuza n'amafaranga tuyamuha. Ngeze ku murenge Inyange imodoka y'akarere njyanywe n'umukozi w'akarere hamwe n'umudaso bankuye mu modoka bankubita nkubitwa n'umuyobozi w'umurenge bigera aho nkubita inkoni hano ahita acika igisebe. Sosiyete sivili wasigariyeho gitifu kubera ko gitifu ari muri konje wa Nyange rengi iki gikomere. Kubijyanye n'ibi bibazo byose cyane cyane cyo gukubitwa n'uwayoboraga gereza ya Rubavu witwa Kayumba inosashyira mu majwi, twagerageje kuvuga na Periga Kwaya Uwera muvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe kuvunga n'abagororwa mu Rwanda RCS, ariko ku murongo wa telefoni inshuro zose twagerageje ntiyigeze twitaba. Ibi byatumye noneho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'inzego bwite za leta cyane cyane zibanze tuvugana na Ndambaje Godfrey wa umuyobozi w'akarere ka Ngororero maze ku murongo wa telefone adusubiza rya kuko ibyo avuga arabivuga cyo ariko nta bimenyetso icyo kumufasha usibye na presidenti ntabwo ibyo avuga byose ibyo ntabwo badusabye kumufasha kuko n'ubundi dusabye gufasha abaturage bacu kuko yaje hano ku karere tumwereza mu murenge ngo agereho ari nafashwe ari mu murenge w'iwabo ariko ageze mu murenge ntabwo yashoboye kumvikana n'ubuyobozi bw'umurenge nagiye kumva numva bariho barambwira ko yavuganye na visi meya avuga ko yagiye nta kufasha uramusanga ahandi atari mu murenge w'iwabo. Visi meya we ngo yaramubwiye ngo azajye kurega aho ashaka. Oya ntabwo nabifata nk'ukuri kuko hari byinshi yagiye aravuga bitari byo ubyo nibyo ngibyo urumva visi meya yamubwira ngo ajye kurega aho ashaka cyaba harimo kurega. Nubwo uyu muyobozi w'akarere ka Ngororero avuga ko uyu muturage ashobora gufashirizwa mu murenge ngo atafashirizwa ahandi, ushobora kwibaza niba ibitaro bikuru bya shehashika cyangwa se ibitaro byitiriwe umwami Faisal aho bigaragara ko ariho agomba kuvurirwa, ibi bitaro byombi byubatse mu murenge wa Nyange kugira ngo abatava mu murenge bikakuyobera. Ni ikibazo avuga ko inzego zibishinzwe cyane cyane ibiro by'umukuru w'igihugu ngo zakagombye kumufasha kigakemuka. Celestin Ayurusha amaboko BTN TV.